gusengera bano bantu, ariko twihuse nawe Yesu agushaka kandi nagashaka ibyawe byose, agashaka umutima wawe ngo uyobore ko uzi iminsi umaze ariko nabuze iminsi isigaye. Isi rero usanga Imana kugira ngo izakubera iminsi yo kumva gukiranuka, reka adufashe gusengera Imana. Mana yacu idahinduka, mu izina rya Yesu Kristo Umukiza, waje gushaka no gukiza icyari cyazishe, waje ushaka umugabo n'umugore, umusore n'umukobwa, uri hano Mana ushaka ko aba bantu bose bakizwa, kuko niwe gakiza kacu katwegera, turushijeho twizereye, dore iminsi iri muri Mana itwereka kuza kwawe, uzatujya kwemera Mana, imanza z'imisaza zishimwe, ariko yavugira Mana, izarya abanzi bawe, abandi baza kwiyamira, baza mu businzi, baza mu busambanyi, baza mu bugome, baza mu gucisha, baza mu kuroga, baza mu kwangana, baza mu bwibone. Nyamuneka Mana turabaheze, Mwami Yesu batubwiwe n'umucyo wawe, ari byo byambere bagezeho, bagize aho bakura n'aho bakira, bavuye mu rupfu bashyize mu bugingo Yesu. Nuko wabuze Yesu ngo tujya turabikuri n'ubugingo, ngo nawe uzadapandagera mu cyanjye na cya gisambo warakijyanye, nawe wese Mwami Yesu nizeye ko wamaze kubabara, nizeye ko wamaze kubeza, nizeye ko wamaze kubakiza, bakimara gukora abanyabyaha bakoze ibyaha n'amaso yawe, niyo mpamvu nawe Yesu nawe bagira neza ukamubakije. Kiza abana bawe baneshereza urugamba, dore ni mu by'imperuka Mwami Yesu, dore Satani arakora ibihe birangije, dore ariganya benshi, dore wabaye nibagenda mu nzoga, akagenda mu ngiri itagira umumaro, iyo myuka mibi yose turayibumye mu izina rya Yesu. Reka abana bawe bazima, ubuzima bw'umwuka buboneke, Mwami Yesu Kristo, banga ibibi bakore byiza, kuko nibyo wabarereye Mwami, aribyo bariye, aribyo banabitoza uyu mugoroba, kugira ngo bahinduke bahindukire, bakore ibyo ushaka ngo turashaka. Urakoze ku bushake bwawe bugaragaye, ariyo maraso yabagezeho Mana, aba bamaze gupfukama imbere yawe, n'abandi binangiye imitima Mana barebana amaso y'imbabazi, iri jambo ribakurikirane, ribagirire neza, rigirire aho bari kubura n'aho barabashyira. Urakoze kubagiriye neza, ukaba ubakijije uyu mwanya n'iteka ryose kubwa Yesu, amen. Aba bantu reka bahaguruke kubera Imana amashyi menshi. Harimo abari imbere, abakora inama hariya inyuma y'icumbi, mukurikire mwarimu ari mbere ki, arimo abagira inama dushaka gusengera abarwayi. Haleluya. Twatangije ko zivuga ngo Imana ijoro ry'abantu bananiwe ni intwari ku rugamba. Twumvishe iyamenye mushiki wacu ari mu bitaro ikamutumaho umuntu wa kure. Iyi Imana iravuga kandi irakora, iyi Imana igisohoza amasezerano. Uyu munsi rero ushobora kuranga muri